Nyamirambo niho mama ari. Ntabwo ngenda, ntabwo ngenda, ntabwo ngenda, ntabwo ngenda ariko ntabwo ngenda. Wewe tugende. Ntabwo Mwana. ngenda. We, tugende. Ninjyana. Eh? Muranjyana he? Tugende, dore warasaze. Mutanyica. Eh? Nta muntu ukwica, humura mwana. Mutanyica. Oya mwana, mutwane. Mutanyica. Twane neza aho ngaho Mutangenda. ataza kugera. Mutanyica. Hakurwa, eh? Ngiye, ngiye kumwica. Mwana, izi ngizi si ingaruka z'ibintu byose Ingaruka wakoze mwana. Ndabyemera. Izi si ingaruka z'ibintu byose wakoze. Ndabyemera. Reba ibintu byose mwana, reka. Bro, bro. Reka, imodoka iransiga, abandi bagiye. Isiga imodoka Ikanzu y'abandi nakodeshe. Ikanzu y'abandi wakodesheje? Y'ubukwe. Ugiye kujya mu bukwe? Ngiye. Eh? Ngiye mu bukwe. Mimi, watwumvishe mwana, sibyo? Mimi, twumve mwana. Mwana nyagasani. Mukobwa. Eh? Niko. Mukobwa kwica. Eh? Bose akatesa bro. Tumbaye mwana, fata umugore wawe. Eh? Ngiye mfata, nandekure, nandekure. Akurekure gute se kandi? Ngende. Eh? Nta gahunda mfitanye nawe. None se nta gahunda ufite? None se bimeze bite? Ngiye, mfite aho ngiye. Ugiye he? Nandeke ngende. None se Mimi, ibi bintu byakubayeho Ngiye aho ryari? nshaka. Eh? Ngiye aho nshaka ariko. Eh? Mwanditse nkagenda, imodoka igiye kunsiga. Oya. Oh yes, reka nongere ngo ikaze dukurikiranye ku Igeno Media TV, muri kumwe na Nyashyo Rwanda urwanya rwa akazamura ico y'Abaganda bagasaka mutondo saa 7 nimugoroba saa matara gacya cya gasambi. Ubundi wicare ku Igeno Media TV urebere byinshi byiza tuba twagutegura umwaka. Dufite akazi kenshi kandi tugomba gukora mu gihe gito nkuko muri kwibona. Ndagusaba gukora subscribe niba utari wayikora, ndetse nawe wayikoze ndakwinginga ngusaba cyane kujya usharinga ibiganiro byacu kugira ngo bigende bigera mu mpande zigiye zitandukanye. Zimaze iminsi nkwinginga ngusaba cyane kunyandikira muri comment kugira ngo ndebe icyakunze zitakunze, kugira ngo menye ngo nongere iki cyangwa se ndagabanya iki. Reka nguhereze ikaze wari muri Aziya, uri Afrika ndetse na Australia, wari mu gihugu uturanye, Uganda, Burundi, Kongo, Kenya, Tanzania, ndetse nawe uri imbere mu gihugu, amajyepfo, amajyaruguru, burasirazuba, uburengerazuba, ndetse no mu mujyi wa Kigali. Reka nkubwire ko uburyo ugenda utwigaragariza umunsi ku munsi, Imana izajya ibiguhera umugisha. Reka ntangira nkubwira ngo umwaka mushya muhira wa 2025 uzakubera uwo guhirwa, uzakubera uw'amata n'ubuki. Kandi wowe urwaye, urwaje cyangwa se wabuze ibyo kurya no kwambara, ihangane, nta mvura idahita. Mwabantu mwe, njyewe noneho aha kanya murambona mu bigori. Umuntu arampamagaye, uyu mugabo muramuzi, yakoze amabara, akora ibitendo bitegeza bikorwa n'undi muntu. Njye narababwiye ngo nyuma ya Baritazari, uyu muntu niwe muntu wakoze ibintu bitabaho muri iyi si. Yampamagaye, ampamagara nimugoroba. Bumpamagara kwe mbanza nyine ndavuga ati umuntu ibintu agiye kumbwira ni ibiki? Kwanza mbanza kumureka, ariko nza kuvuga ati reka numve ikintu ashaka kumbwira. Arampamagara, arambwira ngo ibintu byabaye, ngo yabiburiye inyito, ngo byamukomeranye bya se byagenze bite? Arambwira ngo umugore wanjye yarasaze. Navuga ati ariko ibyo bintu uri kuvuga bibaho? Ubundi bimeze bite? Bwira abantu, bwiza abantu kuri ibintu bimeze bite? Okay, nkuko nakubwiye cya gihe, Yego, uko byose bimeze. None ubu ngubu mabukwe kuva cya gihe yansabye ko tubana, ndabyanga. Aravuga ati niba wanze ko tubana guhera ubu ngubu, iyo ngiye gukora uzakibona. For sure? Sérieux. Arakubwira ngo nimba wanze ko mubana, ngo icyo agiye gukora uzakibona? Uzakibona. None se bihuriye he n'ibintu wambwiye? Bihuriye n'ibintu wambwiye? Njye wambwiye ngo umukobwa ngo mwamubuze mu rugo, ngo mumaze kumubura, ngo barakubwira ngo ahantu ngo umukobwa ngo bamubonye ari gutoragura amashashi. Ibyo bintu kuba nyoko bukwe yarabivuze, hari umuntu se wakirogera umwana? Ibyo bintu bibaho? None se kuko wambwiye ngo ninanga ko tubana, nyuma yakizaba nzakibona, nkaba numva ngo umugore wanjye yarasaze, ubwo urumva turaba baramuroze se? None se wagiye niwe uramubura, urahashaka uramubura? Tugende nkwereka ahantu n'ubushinga akunda kuba ari. Turebe ko Wagiye wese urahamubona? Oya, nawe ndabona ko tugere turebe. Ariko ibi bintu Wewe ni tujyane, iby'akamaro. ihangane tujyane. Ihangane tujyane. Wanjye ni nacyo cyanzanye, ni nacyo cyanzanye kamera. Tugende, ngiye tugende. Tugende. Uhanyereke we nimba ntaribi. Tebye ko Niko nyakabura. kaga karongora indushyi n'izina ry'Imana. Ibyo yarakubwiye ngo nuwanga ko mubana azakora gake? Ngo azakora gake kandi nzabibona ibyo azakora. None se Nyuma yabyo rero, umugore wanjye yahise numva ngo yarasaze. None se ni abaturanyi babikubwiye se, bakubwira ko yasaze? Eh, bamwe twabonaga muri cya gipangu barambwiye ngo umugore wanjye asigaye atoragura amashashi, ngo asigaye mbese asigaye yarasaze. None kuva cyagiye wamusaba imbabazi, akazi kwima wari utari wagerayo? Nawe nakagereyo. Cyane, Imana yanjye, ngo si ubwo ngubwo. None se aho hantu niye ko mbona tutanagera? Turafata amanga gutya hano. Se Mana yanjye, uretse ibi bintu noneho byaba ari ibiki koko? Eh? Ushuwa neza, uri sure ko nyagasani? Agahinda ntikica. Umugabo we. Agahinda ntikica. Nyagasani Mana yanjye, none se niko? Ehe. None bakunda kuba arimo ahangaha Hey. mo hano mu bitsina, mbese n'ahantu hose gusa yicaye. None se izi karitsiye nizo bakurangiye neza? Nizo bandangiye, dore ngakunda kuba arimo ahangaha gutya munsi yicaye mu bigori hano. None se warahageze uramushaka uramubura? Naramuhize, naramuhize. Urambwira. None se ari mu bigori? Mana, birababaje. Eh? Byarambabaje ahandi. None se hano ko mbona ari imyanda iharunze, wambwira ko ari iki kindi Iyi gihe? ni imyanda nta Hasi wasanga nabo bizanye ibi ahangaha. ntabwo byabura kuba ari umuntu, simbona harimo utuntu tw'udusogisi n'ibiki byose Wasanga nabo bizanye. n'amakariso. Wasanga ari wowe wabizanye Eh? aha ngaha. Wasanga ari wowe Wibikoraho wabizanye. mwana, wibikoraho, utaba harimo ibishitani, bro. Wasanga ari wowe wabizanye rwose. Ibintu ntabwo ibi bintu bishobora kuba bifite umuntu. None se bakubwiye ko ari muri izi quartier, mwana? Bamwe kari aha ngaha rwose. Ubu mfite agahinda cyane, nanjye ndimo ndibaza, ndicuza ikintu Ibi bintu se wabikoze, mwana? Nabikoze, ariko ndibona. Mwana, dushaka umuntu, bro. We, ngwino dushaka umuntu. None se ni bakubwiye ko nta n'abarimo? Nyagasani, none se umuntu tutabonye muri iki kimboteri, ariho abasazi bakunda kuba bari, ngo wamenya se umukurahe, mwana? Dore singasinga iziri inkweto, ziriya nkweto se ni izande? Aho ziko ziriya nkweto ari ze, ziriya nkweto ni ize sha. Iki kiboro wakijyamo, mwana? Izi nkweto simbona ari hano haba hari nk'abantu, mwana tu. Urazizi se? Usanzwe uzimubonana? Izo nkweto ni izi. Izo nkweto ze nshyashya yaguze yaraziciye koko? Hmm? Yarazitaye koko? Mwana, kandi izi nkweto ziracyari nzima, biraga. Mwana, izi nkweto urabona atari nzima, bro? Mbega ibintu nikoreye! Eh? Nikoreye amahano pe. Izi nkweto zari izo, urabizi neza? Zari ize, byose yarajugunye rwose, biragaragara. Nyagasani, si umuntu aramenya Nubwo ngiye nakamera ko yasaze koko. Eh? Nta nubwo ngiye nabyo. Ziriya nkweto urabizi neza ko. Sorry. Si mwana, umuntu wamenya umukurahe, mwana, umuntu nk'ibi? Dore nguriya, mwana. Uramubonye? Dore nguriya, bro. Uramubonye? Dore umuntu hariya, sinzi nimba ari we neza. Cameraman, shyiraho kamera, mwana. Dore nguriya. Dore nguriya, mwana. Izina ry'Imana, ndebera Mimi, mwana. Dore si nguwo Mimi? Dore nguyu, mwana. None ubu tugiye gukora iki? Cameraman, shyiraho kamera, mwana. None ubu tugiye gukora iki, mwana? Dukora iki? Eh? Turamubonye. Ndebera n'izina ry'Imana, sinzi ibintu harimo. Ihe mana yanjye, none se biragenda bite, mwana? Si nguyu, mwana? Niwe, mwana. Ndagaswe. Buri wanjye yarasaze rwose. Eh? Baba we. Dore nguwo, ndagaswe. Ibintu yabikoze ari Eh? We murageze. Mimi. Si wowe, si wowe. Mimi. Si wowe, si wowe ngo wabikoze. Eh? Byose si wowe wabikoze. Mimi. Byose. Avise. Amanza nzane. Eh, mwana, si mwana, ubu gahunda ni ukumufata tukamusubiza. Eh? Byose si wowe wabikoze. Eh, Mimi. Mimi. Mimi, Mimi, izina ry'Imana, Mimi. Wowe urinde, wowe urinde. Wowe nyine nyumva. Wowe urinde. Eh, nyumva nyine. Wowe urinde. Eh, nyumva, Si mwana. wowe wabikoze. Eh? Ntabwo nakuvuga. Si wowe Nyumva. wabikoze. Mwana, nyumva, sibyo? Wowe urinde. Eh? Wowe urinde. Njye se ntabwo nzi. Wowe urinde. Eh, nyine njye ntabwo nzi njyewe. Eh? Ugiye Nyamirambo. Ugiye Nyamirambo se mu biki? Nyine ugiye Nyamirambo mu Mundeke biki? ngende. Eh? Ugiye Nyamirambo mu biki? Ngiye guhiga mama. Eh? Ngiye guhiga mama. Ugiye guhiga mama wawe se? Mama wawe Nzongera. yakugize ate? Ndeke, ni wowe. Eh? Mama wawe yakugize ate? Mundeke. Eh, nyine mama wawe Mundeke yakugize ate? ngende. Ngwino tugende tujye mu rugo. Mundeke ngende. Sibyo, ngwino tugende Ntabwo tujye mu rugo. mbishaka. Eh? Ntabwo njyayo. Oya, ngwino tugende tujye mu rugo. Sinjyayo. Eh? Oya, ngwino Sinjyayo, tujye mu rugo. sinjyayo, Sibyo? sinjyayo. Ngwino tujye mu rugo, mwana. Oya, ngwino tujye mu rugo, mwana. Hari akantu nakuzanye. Ngwino tujye mu rugo, ngwino tujye mu rugo, mwana, sibyo? Nakuzanye. Sibyo? Ngwino tujye mu rugo, sibyo? Ngwino tujye mu rugo, sibyo? Ngwino tujye mu rugo. Umva se, umva, mwana, wigenda, mwana. Ngwino tujye mu rugo, sibyo? Mundeke. Eh, none se bimeze bite? Ntabwo njyayo. Mbwira nyine, bimeze bite? Eh? Mundeke ngende. Oya, nyine bimeze, mwana, reba ibintu wakoze, mwana. Ndeka Fata ngende. umugore wawe, mwana. Ndeka. Eh? Wimfata. Fata umugore wawe, mwana, fata umugore wawe. Eh? Yimfata, nandekure, nandekure. Akurekure gute se kandi? Ngende. Eh? Nta gahunda mfitanye nawe. None se nta gahunda ufite? None se bimeze bite? Ngiye, mfite aho ngiye. Ugiye he se? Nandeke ngende. None se Mimi, ibi bintu byakubayeho Ngiye aho ryari? nshaka. Eh? Ngiye aho nshaka, ariko Eh? mwanditse nkagenda, imodoka igiye kunsiga. Oya, ntabwo imodoka igusiga. Mundeke ngende. We, ntabwo imodoka igusiga, sibyo? Mundeke ngende. We, Imodoka. ngo kuramo ibi myenda, kuramo ibi myenda, sibyo? Ndekera imyenda yanjye. Eh? Ndekera ikanzu yanjye. None se Yarandenze. ikanzu yawe urayikuramo? Iyi ngiyi ntabwo ari ikanzu yo mu- Ndekera ikanzu yanjye. Sibyo? Ndekera ikanzu yanjye. Mundekera ikanzu yanjye. Mimi. Mundekera ikanzu yanjye. We. Mundekure ngende, ariko. Ibi bintu wambaye ni Nandekure ubusazi. ngende, nandekure ngende. Akurekure se ugende? Ndekure njye aho Nyine ngiye. arakurekura ujye. Njye We, ngwino tugende. Njye Nyamirambo. Dore tugende. Mu Nyamirambo niho mama ari. Tugende. Nyamirambo niho mama ari. Eh? Ntabwo ngenda, ntabwo ngenda, ntabwo ngenda, ntabwo ngenda. Tugende, mwana. Ntabwo ngenda, ariko ntabwo ngenda. We, tugende, Ntabwo mwana. ngenda. We, tugende. Ninjyana. Eh? Muranjyana he? Tugende, dore warasaze. Mutanyica. Eh, nta muntu ukwica, humura, mwana. Mutanyica. Oya mwana, mutwane. Mutanyica. Twane neza aho ngaho Mundeke ngende. ataza kugera. Mutanyica. Atakugwa. Eh? Ngiye. Eh? Ngiye kumwica. Ndetse. Ngiye Oya, kumwica mureke, mu mwana. Eh, oya, avuta kuvuta utagira. Nandeke. Oya, ave, mureke. Mundeke ngende. Eh? Mundeke ngende. Ave. Mundeke ngende. Eh, oya, we, oya, oya, ibyo ngibyo, we. Sibyo? Oya, mureke, sibyo? We, mwana, waragize warangiritse, tuza. Eh, watuza, mwana, sibyo? Ngiye kumwica. Oya, tuza. Nandeke. Eh, tuza, mwana, tuza. Mutantera ibintu byanjye. byanjye ariko. Oya, bihese ibi bintu byose ufite karuka Ni ibintu kari byanjye. Kari intuzi. Ni ibintu byanjye ariko. Ibihese. Utantera ibintu byanjye, narabiguze. Dore ngibi ibintu byanjye, nta kibazo. Ngibyo byose ngibi. Intwaza ndetse sanga umugore wawe. Nasanga umugore Umugore wawe. wawe wuhese? Sanga umugore wawe. Umugore wuhese? Mama. Umugore we si wowe. Sanga umugore Umugore we wawe. ni wowe. Oya. Oya, umugore we ni wowe nyine, sibyo? Mundeke njyewe ngende. Umugore we ni wowe. Mundeke. Ba nyine byo. Ntabwo mvaho. Umugore we ni wowe. Ndeka niyicarire, buretse gato nshaka ikintu cyo kurya. Urya iki se? Ugiye kurya ibyatsi? Ba, ntabwo uri burya ibyatsi. Ntabwo uri burishe. Nawe mundeke nzijyana. Ba, ntabwo uri Njyewe burishe. mfite aho ngiye. Ugiye hese? Mundeke. Ugiye he nyine? Mundeke ariko. Kwa nyine Ngiye. Ugiye? Mfite ahantu Ugiye ngiye. nyine. Tubabarire mwana, tubabarire tujye mu rugo. Uraza kumera neza mimi, sibyo? Oya. Sibyo? Uraza Mundanze. Oya nyine, nyumva. Ureka imodoka iransiga, abandi Ntabwo imodoka bagiye. iri bugusiga, imodoka iri. Ikanzu y'abandi nakodeshe. Ikanzu y'abandi wakodesheje? Y'ubukwe. Ugiye kujya mu bukwe? Ngiye. Eh? Ngiye mu bukwe. Ugiye mu bukwe bwande se? Mundeke. Nyine ugiye mu bukwe bwande? Mu bukwe, ngiye mu bukwe. Eh? Ngiye mu bukwe. Wambwira, ugiye mu bukwe bwande? Mu bukwe bwa mama. Oya mimi, nyumva mwana, nyumva, sibyo? Mundeke. Ntabwo Ariko ugiye mundeke, umwana wanjye ararwaye. Eh? Umwana wawe ararwaye se? Ugiye Kanjye kureba kumuvuza? umwana wanjye. Ngo tujye no tujye kumureba mu rugo. Oya, ntabwo ari mu Sibyo? rugo. Tugende tujye kumureba mu rugo. Bamujyanye. Sibyo? Tugende tujye Bamujyanye, mwana Oya mimi, nyumva ariko. Oya. Tugende tujye kumureba mu rugo. Mani, izi ngizi si ingaruka z'ibintu Ingaruka byose zanjye. wakoze mwana. Ndabyemera. Izi si ingaruka z'ibintu byose wakoze. Ndabyemera. Ibi bintu byose mwana, ariko mva bro. Twumve mwana. Umva se, twumve mwana. Ba sibyo, tubabarire basi, turakwinginze, sibyo? Mimi, mbabarira, sibyo? Nyumva. Muvemo. Mana nyawe, mana nyawe, mimi, twumve, sibyo? We tubabarire, tubabarire ba, sibyo? Mube muzima. Tubabarire nyine, oya nyine tubabarire, tubabarire, sibyo? Tubabarire, oya nyine tubabarire mwana, umva nyumva, sibyo? Nyumva. Mugende. Eh? Mugende. Oya nyine, kugenda turagenda, ariko ngwino tukujyane mu rugo, sibyo? Ngwino tukujyane mu rugo, siko bimeze? Hano mu rugo se? Kuko nta ari mu rugo. Hano ntabwo ari mu rugo, ngwino tugende, sibyo? Mimi, twumve basi, ibyo se ni ibiki? Niko ibi ngibi ni ibiki? Mugende, ngiye guteka. Ugiye guteka aho umubyeyi? None se uzi ko ashobora kuba ni nyina wamuroze mwana? Kuko yarabivuze. Eh? Yarambwiye ngo nubanga ko tubana nyuma yaho uzajya. Ubwo nzakwereka icyo nzakora. None se ibyo ni ibiki ugiye guteka mimi? Hasi mwamve hejuru. Oya, ngwino tugende tujye mu rugo, sibyo? Ihangane uze tugende tujye mu rugo. Nimugende. Eh? Nimugende. Ubu se ugiye guteka ibiki? Ugiye guteka ibiki mubyeyi? Winsakuza. Ibi bintu bireke Ntabwo mwana. ubona ko Ibi ndi bintu kurya? wambaye ntabwo ari ibyanjye. Biwacu, biwacu we, muze munekere ako. Ubundi muri bande? Eh? Ubundi muri bande? Yebera n'izina ry'imwe gusa, utangiye ibiki mwana? Utangiye ibiki nyine? Oya, utangiye ibiki mwana? Mimi, watwumvishe mwana, sibyo? Mimi, twumve mwana, mwana nyagasani. Mukobwa, niko mukobwa kwica. Bose akateza tumukurikirana mwana. Umva mwana agiye use wamenya umukurahe muri ibi bigori mwana? Niko mwana, ubu wamenya umuvanahe muri ibi bigori? Use aciye akatiye mwana, tukuruke turebere hano haruguru mwana, turi ko tumubona. Mwana nyagasani, mwana, niko use ubu umuntu uramenya none uramenya umuvanahe mwana? Sinzanganye se. Umva mwana, rero uyu mukobwa ni mwebwe mwamusajije, ni mwebwe mwamukoze ibi bintu. Njye sinzi ikintu nakora mw'abantu mwe, ngiye kugerageza, hari umuganga tuziranye, ngiye kugerageza nshakisha ukuntu byibuze naza kumuvugisha, byaba none byaba ejo, ndebe ukuntu yamfasha umubyeyi akamuvura. Murabona mutarakoze amahano koko? Uramfashije rwose, uramfashije. Gira vuba, gira vuba, turebe ko. Nk'abantu mwigereka ngende tumukomeze tumushakishe, nitugira amahirwe tukamubona, ndashaka uwo muganga agira ute, amuvure. Ubwo ngubwo nitutanamubona nyine, nzashaka ukuntu uwo muganga yanyemera tukazana aha ngaha, twamuhamagara wenda akaba yamfasha. Sinzi icyo ari buntegeke. Bye bye.